Yes, nuko twongeye gusuhuza wowe ukurikiye Silas Maker. Amahoro, ishya n'ihirwe bibane nawe umunsi wa none. Nk'uko mubimenyereye rero, ni muri wa mwanya wo kugira ngo tukugezeho ubusobanuro bw'izina n'ibiranga abantu bitwa iryo zina. Ikaze rero. Turakubwira izina Esther risobanura iki ndetse n'abantu baryitwa ibibaranga. Izina Esther rero ni izina ry'umukobwa ukunda guhabwa impano. Esther ni izina rikomoka mu giperesi Peresian risobanura inyenyeri, star. Ni izina rihabwa umwana w'umukobwa ryiganje mu bihugu bikoresha Icyongereza n'Igifaransa. Mu isezerano rya kera muri Bibiliya, umwamikazi Esiteri arazwi kubera inkuru zo gukiza Abayuda yafatanije na Moridekayi igihe yari umugore w'umwami Ahasuwerusi. Dore bimwe kandi mu biranga ba Esther. Esther ni umukobwa ukunda guhabwa impano, akunda kuvuga, talkative, ahora abona ko ibintu bizaba byiza, optimistic, ahora ashakisha udushya mu buzima bwe bwose. Ni umuntu ushimishwa no guhabwa impano. Mu yandi magambo, kumugenera impano biramushimisha cyane ku rwego rwo hejuru. Aho atuye Esther aba azwi cyane kandi kubera ko ahindura abantu vuba. Usanga mu byo akora byose aba yitaye ku mishinga minini kurenza utuntu dutoya. Kandi uyu nguyu Esther cyangwa se Esiteri azi guhanga udushya, azi kuvugira mu ruhame, akunda ibijyanye n'ubugeni, akishimira ubuzima bwe. Akunda kujya mu bintu bitandukanye bikamutwara umwanya n'amafaranga. Esther cyangwa se Esiteri biragoye kumenya ibyiyumviro bye kuko ni wa muntu urakara kandi akanaseka. Bishatse kuvuga ngo byose arabikora, kwishima arishima no guseka agaseka. Ntabwo akunda kuvuga ibijyanye n'ubuzima bwe, ibyo ngibyo abigendera kure cyane. Uwo nguwo ni uwo bita Esther cyangwa se uwo dukunze kwita mu kinyarwanda ngo ni Esiteri. Twumvisha aho bavuze amateka yo muri Bibiliya, aho yari umwami wa Ahasuwerusi, ubwo Abayuda bashakaga kwicwa n'uwo bita Hamani yabagambaniye, ariko Esiteri afatanyije na Moridekayi bagakiza Abayuda, ubwo Esiteri yari umwamikazi. Bishatse kuvuga ngo ba Esiteri bagira n'urukundo, bagira n'impuhwe zo kurwanirira bene wabo cyangwa se umuryango wabo, bagira ishyaka ryo gukunda aho bakomoka. Turagushimira rero cyane niba nawe ufite izina ushaka ko tukugezaho ubusobanuro bwaryo ubutaha, cyangwa se iby'inshuti yawe, cyangwa se irindi ryose ushaka, uratwandikira hasi mu bitekerezo utubwire, ubutaha tuzaguhereho. Kandi turagusaba kugira ngo ukore subscribe kuri Silas Maker kugira ngo inkuru zose z'ubutaha zizakugereho ku gihe. Ugire umunsi umunezero, amahoro y'Imana abane nawe.